Yewe mwa enda zanire ikibiriti hariya, nekereye inkono yanjye y'itabi. Nuko rero bana banjye, twaganiriye cyane, ariko reka mbabwire n'aka kantu kabakiriditse mu matwi. Natwe kera twajyaga tuganira. Aka ni akagani, ni akaganiro inyama zagiranye n'ibishyimbo. Nuko inyama iti: "Have nyirambohera, urimburimbuka." Igishyimbo kiti: "Ni wowe mboga mbi, wowe mburane, wowe mboneka rimwe. Ngiyo ntaraboneka nkinga ingabo y'ikibabi bakanda umusogoro. N'abakandi nabonetse, nkagurirwa intebo, nkavomerwa na nyir'intege, ikibariro cy'igicuku kigasobanura amabano mu marembo y'amabuno." Nuko inyama nayo irizibukira iti: "Nanjye ndi rwanamiza mu nkono, rwambungira nyikebe, inyamibwa y'inyama zombi ya rukurungira inogo, kurya nogeye ku mbehe, sindakirwa ingaga ngwema, ndi ingorabasyi." Nuko mwana wanjye, burya naraguye umusambira, umusambi waguye ku rugo, nuko nsiga bahamba ndahambira, kandi byarashe. Ndora mwana wanjye, uko undeba uko, dore sinkigira n'agasatsi k'umukara. Ngaho ukomeza ubane n'Imana, mwana wanjye.